Of course, this is true in programs. Turakomeza gushimira dushimira abantu bakomeje kudukurikira harabatugira inama kuri True Line rero nkuko bisanzwe turabadasanzwe kandi dukora ibidasanzwe ndetse tubagezaho n'ibidasanzwe. Uyu mwanya niki tugiye kubagezaho? Muri uyu mwanya twasuye abantu n'urubyiruko ndabizi abenshi bafite amatsiko ariko nkuko musanzwe mubizi tubagezaho urubyiruko rukora ibintu bitandukanye cyangwa se rufite ubutumwa butandukanye rero bukaba bwabasangiza. Hanyuma muri aka kanya rero ahantu twagiye ntago ngiye kubavuga barivuga tutabatindiye. We kora subscribe kuri True Line Program. Ikindi umanuka aho hepfo muri comment udusigire igitekerezo cyawe tugire inama cyangwa se utubwire byinshi ubona byahinduka cyangwa se twakongera mu byo dukora. Reka rero duhikaze abashyitsi bacu tudatinze. Tubahikaze kuri True Line. Murakoze cyane. Aha abashyitsi bacu rero mwababonye ndagira ngo duhere ku mukobwa kuko ndabona ari nawe umwe urimo atubwire amazina ye ndetse n'ibindi bimwerekeyeho. Amazina yawe turahera kuri wowe bakwita ndi. Murakoze cyane. Nitwa Mukamurisa Cecile. Nkaba ndi umuramyi ngo ni umurimo w'Imana kuri Zion Temple Celebration Center. Murakoze. Ngo ni umuramyi, reka dukurikize kundi mbonara hirya nawe atubwire niba ari umuramyi niba nawe ubwo aratubwire. Ya nitwa Nkuru Nziza Tony, nanjye ndi umuramyi nkorera umurimo w'Imana muri Zion Temple hamwe na Cecile. Murakoze cyane. Nitwa Tumusime Christophe, nanjye ndi umuramyi nkorera umurimo w'Imana muri Zion Temple Celebration Center, nanjye nkaba nkorana umurimo na Cecile na Tony. Aba bose ngo ni abaramyi. Icyo bagiye kutubwira ndahabona igikoresho imbere yabo ntago nkizi ariko ibyo byose kuva gihari baraza kudusobanura ibyacyo. Iyo muvuze ngo umuramyi, ijambo umuramyi ni iki cyuma muba muvuze tubona imbere yanyu? Dusobanurire umuramyi ni iki muri make. Umuramyi ubundi ni ijambo ryimbitse rifite ubusobanuro bwimbitse cyane ariko cyane bisobanuye kumanura umutima w'Imana mu kubaho kwa kwanyu. Niba waba uri wenyine cyangwa muri benshi ariko mukamanura kubaho kw'Imana hagati yanyu. Ni ubusabane, bisobanuye ubusabane bw'umuntu n'Imana. Cyane cyane bushobora kuba mu buryo bwo kuyihimbaza cyangwa kuyiramya ariko muri rusange ni ukumanura ubusabane kubaho kw'Imana hagati yanyu. Mwaba muri benshi cyangwa uri umwe nicyo bisobanuye kuramya. Katubaze Cecile ngo kumanura umutima w'Imana. Abadukurikira benshi bashobora kuba batazi ko umuntu ashobora kuba yamanura umutima w'Imana. Ese duhe uburyo umuntu ashobora kumanura umutima w'Imana, bidusobanureho gato. Icyo navuga kumanura umutima w'Imana ni nko kugira ubusabane bwimbitse hagati yawe wowe n'Imana mu gihe cyo kuramya Imana. Nuko navuga ni ukugirana ubusabane hamwe n'Imana. Yego. Kugira ngo ubusabane hamwe n'Imana ni ukuvuga ngo bikorwa mu buryo bwo kuririmba, bikorwa mu buryo bwo gusenga, bikorwa mu buryo bwo kuganira. Muratubwira kugira ngo natwe dufate umwanya rimwe tuzamanura umutima w'Imana kuko nta muntu utifuza Imana ngira ngo ku isi. Ariko ndagira ngo mutubwire mu by'ukuri ni mu buhe buryo, kuko ibyo ari byose abantu bashobora kuba bakora ibintu bitandukanye, abantu bashobora kuba baba mu bintu bitandukanye, ariko ni mu buhe buryo umuntu ashobora kumanura umutima w'Imana? Tony, uradufasha kumva icyo kintu neza. Kuramya cyangwa se kumanura umutima w'Imana, kuramya ubundi ni ubuzima bwacu bwa buri munsi. Rero kuramya kimwe ni igice, kuririmba, gucuranga, icyo ni umwe mu buryo bwifashishwa mu kuramya Imana. Ariko ubuzima bwacu bwa buri munsi tubaho ni ubuzima buramya Imana, ni ubuzima buhesha Imana icyubahiro. Iyo tugaragaza urukundo, iyo twubaha, iyo dukora akazi kacu neza, tuba turimo turamya Imana. Ya nicyo navuga mu kuramya Imana mu buzima bw'umukristo. Ibyo akora buri munsi, umunsi ku wundi, uko abayeho bigaragaza Imana, kuko biri ijambo ry'Imana nabyo bivuga mu ndagira muri Matayo ngo Yesu atwigisha gusenga aratubwira ngo ubwami bwawe buze. Muri make iyo tuvuze ngo ubwami bw'Imana buze, ingoma y'Imana iraza igategeka, irategeka abandi, irategeka abantu. Abantu rero bakagendera mu mahame yo kuramya Imana. Kuramya Imana birasobanutse, ni gake cyane, ni inshuro nyinshi
ushobora gusanga nk'umwana w'umusore cyangwa se nk'iyi generation muwa murimo muri uko kuramya buri wese abari bwakeneye imana ni kuki bitoroha ko muri iyo myaka ushobora gusanga hari urubyiruko rushobora kuba rwaramya ese bisaba iki bisaba ko ubukijijwe by'ukuri ngo urubyiruko muri iki giye ashobora kuvuga ngo ndakijijwe akakira Yesu nk'umwami n'umukiza ariko akabikora nk'umuhango just muri we abatarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe so icyo giye bisaba kuba uri umukristo nyakuri hari ugukunda Imana no gutinya Imana iyo ukunda Imana ntuyitinye icyo giye kuramya Imana ntago uzabiha agaciro ntago uzagira umwanya munini uha Imana mu buzima bwawe ariko nukunda Imana ukayitinya bimwe nk'urubyiruko uzabireka za nshuti mbi uzazireka bya bikorwa bibi uzabireka uzatumbira Imana yawe gusa so icyo giye bizagufasha kugira ubusabane hamwe n'Imana bizagufasha kuramya Imana by'ukuri no gukunda gusoma ijambo ry'Imana nabyo bizamufasha mu buzima bwe bwa buri munsi nk'urubyiruko Sestira tubwi ikintu gikomeye cyane ngo gutinya Imana no kubaha Imana bishobora gutuma ukora ikintu runaka ariko ngaruke kuri Tony yatubwiye ngo kuramya Imana no kwiramya mu bikorwa bitandukanye nuko ngo arongera avuga ngo cyane cyane nicyo kintu kigomba gukorwa n'abakristo nuko uvuga ngo uretse n'abakristo ariko ubundi ijambo umukristo uranadufasha kuryumva umukristo atandukaniye he n'umukristo ese muri ibyo bikorwa bitandukanye wa muntu utari umukristo we abakora iki ya ubundi jambo umukristo cyangwa se abakristo ryavuye mu itorero rya Antiokia yo batangire kwita ijambo abakristo iyo bavuga abakristo ni abantu basa na Kristo mu byukuri ni abantu bakora ubushake bw'Imana kandi ukora ubushake bw'Imana uburamye Imana Yesu abwira umugore w'umusamariya aramubwira ngo igihe kirageze yuko abasenga dat mukuri ndetse no mu mwuka aribo bamusenga cyangwa aribo bamuramye aba nibo baramye Imana ikeneye bukuri hari ikintu Cecile yaravuzeho ngo se avuga ku rubyiruko rwacu impamvu bataramye Imana cyangwa se bamwe babikora neza ni iki ngiki hari uko kuba tuzi Yesu ariko utarakizwa Yesu uramuzi ndaguhereza urugero bo muri bibiliya reference muri bibiliya Petero yarazi Yesu ari umurobyi azi Yesu rimwe na rimwe Yesu akamutiza n'ubwato akabuvugiramo ubutumwa ariko Petero yaratarakizwa guta atarakaba yagakizwa Petero Yesu nako Petero asanga barimo baroba Yesu abasanga barimo baroba ariko ntacyo bigeze bafata ndashaka kukubwira guhinduka ugakurikira Yesu igihe kigeze Petero arayirwa roba amafara yabura ijoro ryose akesha atabonye amafi nuko aje Yesu aranje aramubwira ngo jugunya urushundura rwawe kuko Petero yarazi Yesu mu bukwe bw'ikana aramwubaha urumva Yesu Petero yarazi Yesu aramwubaha jugunya urushundura rwe aroba amafi menshi arangije uzi ikintu yakoze Petero yasize ubwato bwe asiga ubwato hari abantu bazi Yesu ariko batari basiga ubwato bwabo muri make batari basiga ibyabo ngo bakurikire Yesu aya narwo rugero rwiza Yesu yahaye umugabo w'umutunzi aramubwira ngo genda ugurisha ibyo ufite byose nurangiza unkurikire ari nacyo Elisa yakoze kugira ngo akurikire Eliya yaragiye agurisha inka ze zose akurikira Yesu uko niko guhinduka uko niko kumenya Kristo uko niko gukizwa dusiga ibyarindamu zacu tukabibona nk'igihombo tugakurikira Yesu muri make hari n'urundi rugero rwiza Yesu yatanze rw'ubwami bw'Imana aravuga ngo hari ariho umuntu wabonye umurima wari urimo ubutunzi ngo nuko ngo agenda agurisha ibyo yari afite byose kugira ngo agure uwo murima urimo ubutunzi dufite nta bundi ni agakiza ni Yesu ya uko niko mvuga abantu bataramye Imana cyangwa se abantu babikora neza niryo tandukaniro riraho ngaho yakoze ibyo aribyo byose abakumbuje kuzasoma Bible nange hari amagambo mba numvishe bwa mbere nkumva ndatunguwe tekereza kuba umuntu yarabanaga na Yesu cyangwa se yarabanaga na Yesu igihe kinini cyane ariko akaba atarakizwa so bitumye rero
nshaka kujya muri Bible cyane ntekereza ko namwe mukurikiye True Line Programs mujye muri Bible kugira ngo twumve hato y'abantu bantu nibyo batubwira rimwe na rimwe tumenye kuko hari nkumbwiye ko ari ubwa mbere mbaye nkubyumva so nkuko bimeze rero ndabona igikoresho cyabo imbere yabo nanye ndakibona icyo nsaba ndagira ngo mutunyurizeho gatoya mwatubwiye ko muri abaramyi ibyo ari byose mutubwira ko kuramya muri bikorwa bitandukanye kimwe muri ibyo mugiye kukidukorera muturirimbira turirimbira indirimbo imwe turebe cyangwa se twumve zangire nyobora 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 mu nzira zawe nkoresha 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 ubushake bwawe nyobora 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 mu nzira zawe nkoresha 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 ubushake bwawe mvuze ngo Imana ibahe umugisha ndumva ari ijambo rihagije kuko nta kintu dufite twabanditse n'abadukurikiye ubwo bazatubwira muri comment hanyuma iryo jambo ngo kuba umugisha ndumva rihagije yego rihagije ko umugisha uba mu byose umugisha bamo ubundi umugisha icyo bita blessing mu cyongereza cyangwa ari wo umugisha umugisha habamo gukira indwara gukira ubukene no gukira ibyaha ibyo bintu bitatu rero umuntu yabikize umugisha aba yawubonye aba yawubonye cyane nubwo ngo mbahaye ikintu kirimo mbasaba ikintu kirimo ibintu byose noneho aha hanyuma hari abantu batajya bamenya agaciro k'umugisha batajya bamenya cyangwa se iryo jambo umuntu yaryumva akumva ko ari kubira mu kintu kimwe ariko ngize ndumva utubwiye ko umugisha kubiyemo ikintu kirenze kimwe yego aha none kandi kuko ndibuka ari ijambo riri mu gutegeka kwa kabiri ngira ngo ni ibice 15 murongo wa gatandatu havuga ngo kandi uwiteka imana yawe izaguha umugisha ngo ntuzaguriza amahanga ahubwo uzayaguza ntuzaguza amahanga ahubwo uzayaguriza iryo jambo wowe iryumvishe n'uburemere bwaryo ukimara kutubwira ngo umugisha iryo jambo kuko hari abantu nkuko tubwiye ngo umugisha ni ikintu gikubiyemo ibintu byinshi cyane nk'iryo jambo iyo nk'umukristo cyangwa se nk'umuntu uryemera iyo rivuze ngo ntuzaguza amahanga ahubwo uzayaguriza nkawe byakira gute kuri njye ko mbyumva duhereye ku ngero zo muri Bibiliya tubona umugisha Imana yahaye Yakobo se akimara kumuha umugisha akimara kumusabira umugisha yarahizwe na mukuru we ariko inkuru yo turayize ukuntu yagiye kwa nyirarume ariko tubona ibyo yanyuze mu byose kubera ko yari yahawe umugisha ntanziti zigeze agira yararwanyijwe arwanywa na nyirarume ariko tubona mu byo yamubayeho byose muko ukuntu yagiye yorora Imana yagiye muho umugisha ngo nyirarume abone agenda arushaho kugwira ngo agwize ubutunzi bwinshi cyane ntekereza kuba babuvuga ko ari bwinshi cyane ashobora kuba yagejeje no ku rwego arusha nyirarume kuko ngo nyirarume yageze aho ngo amugira n'ishyari ashiraho na strategy yo kugira ngo wenda ntakomeze kugwiza ariko Yakobo ijambo ry'Imana ritubwira ko yakomeje kugwiza ngagwiza amatungo agwiza n'abajana n'abajakazi tubona ukuntu inkuru ye turayize ukuntu yaje kuva kwa Labani ngo yavuye ari umutunzi cyane so ijyo umuntu Imana yamuhaye umugisha biba birenze kubivuga gusa nkuko narimaze kubivuga umuntu abakize ubukene abakize indwara abakize n'ibyaha tubona ukuntu Yakobo yahawe umugisha n'Imana akagwiza ku buryo atarakiri mu rwego abasha gusabiriza cyangwa se gutungwa n'abandi ariko tuzi neza ko muri icyo gihe Imana imaze kumuha umugisha nawe yarafite abatunze yarafite ngo abaja n'abajakazi benshi ntago abatungo udafite icyo baha nuko ngo yarabagabiraga so uwo ni wo mugisha nuko mbyumva dusobanuriye iby'umugisha kandi nibyo kuko bya byose birumvikana ngo kuko ngo Uwiteka Imana yawe izaguha umugisha nkuko yagusezeranyije ngo kandi
irongera ngo kandi ngo ntuzaguza amahanga ahubwo wowe uzayaguriza Cécile abakristo muri bo muri kigiye twizerera cyangwa se buri muntu wese yizera ko ikimana yavuze kiba cyangwa se ijambo ry'Imana ntiribeshya ntiryishuka ntirica ku ruhande ibyo Imana yavuze byanga byakunda irabikora hanyuma ndagira ngo udufashe ni ikiye kibazo noneho kusanga mu bakristo rimwe na rimwe duhura n'abantu bameze nk'abataba muri iryo jambo bameze nk'abataba muri iryo jambo ariko ugasanga baracyafite kwizera rya jambo icyo kintu biterwa n'iki ikintu cyabitera navuga basho kuba bafite kwizera ariko basho kuba babyita ko bafite kwizera ariko mu byukuri batagufite bagifite ukwizera gukeya muri bo sibyo so bidusaba kwizera Imana byukuri kumvura yizeye iki Imana yavuze nago yita igisoza kokanya hari igisubiza kokanya hari igisubiza itinze ngacyageze kari abarambwiye ngo uzabyarushaje ntago yahisa byizera kokanya muri Bible urumva kubera yagize ukwizera gukeya muri we ariko iyo ugize kwizera muri wowe ukizera Imana igice ari cyo cyose icyo yakuvuzeho nimba uvuze ati Cécile nzabyara mfite imyaka runaka mfite ukwizera muri njyewe mfite ukwizera muri njyewe nzategereza ntabwo nzatangira gushakisha nangire kwiheba mvuge ngo ko byatinze ariko mfite ukwizera kwanjye guhagije nzategereza icyo Imana yavuze ndumva ko rabivuga Cécile atubwiye ku kintu cyo kwizera ko kwizera icyo Imana yavuze bikugezaho uwo mugisha twabwiwe hanyuma reka ngaruke kuri Tony gatoya icyo kintu gikunze kuba ku bakristo cyane bagatungwa no kwizera ariko kwizera birahagije k'umuntu yicara cyangwa se ashobora kugenda akaryama ashobora ku cyane cyane n'abasore cyangwa iki agashyira amaboko mu mufuka akabaho yicaye akavuga ngo nge nize ko ibi bizakorwa cyangwa kwizera kubera ko uko kwizera we kukamubamo ariko kwizera kurahagije kuba wa muntu yagera muri ya migisha ndagira ngo ni Yakobo ni wavuze ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye rero habaho kwizera akagira n'umurimo ukora urugero umugore ndagira ngo nimba yari umwisirayeli cyangwa ari umunyaka nane yari afite kwizera wa mugore wari urwaye imyaka 12 Bible itanga yari afite kwizera yuko Yesu ashoboye gukiza mu byukuri yari wumva kwizera ukuntu kwamutumye kugira igikorwa akora kuviwe akaza agakora ku nshunda z'umwenda wa Yesu n'umurimo rero kwizera uranakora kwizera rero kujyana n'ibikorwa ugiye kwizera kudateranyijweho imirimo muri make aba ari impfabusa niyo mpamvu rero dukwiye kwizera tukagira n'imirimo igaragaza uko kwizera hari igihe ushobora kuvuga ngo ufite kwizera mu by'ukuri nta mirimo mu by'ukuri uba wishuka nicyo mbivuga nimba wizera yuko ijuru ririho nimba wizera yuko uzajya mu ijuru ugomba gukora imirimo cyangwa se muri make sinzi uko nabivuga ariko ukaba ufite muri make iyo passport ikujyana muri iryo juru ufite imirimo ikujyana muri iryo juru ukigaruka kuri iryo jambo numvishe ko ibyo ari byose Bibiliya irimo amabanga menshi niko mbyumva ashobora kuba yafasha umuntu kuba yagera kuri iyo migisha nkuko tubwiye ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye cyangwa se wizere ariko ukore ndagaruka kuri uruhande usanga abakristo benshi nk'igice cya kinini ku isi abantu bazi Imana cyangwa se abantu bavuga ko ari abakristo aribo usanga rimwe na rimwe bugarijwe n'ubukene ku isi bugarijwe n'ubunebwe iyo bakoze statistique igaragaza ko aribo bantu ubona baciriritse kandi ntago biba mu rwego rumwe biba mu rwego rw'urubyiruko cyane ariko ni ukudasobanukirwa cyangwa ni ukumenya rya jambo niba rigenderemo ni kihe kibazo kuko batubwiye ko ukimara kwizera hari imirimo ikuranga ubona ari igiki kibura kugira ngo ba bantu none ibyo rya jambo ryababwiye niyo mirimo ibe yakorwa muri rusange ukuntu mbyumva n'ukuntu mbibona ngende no kuri references zimwe ziri muri Bibiliya
ingero zimwe ziri muri Bibiliya no mu buzima busanzwe. Buriya uyu mubiri twambaye ukunda ubuzima bworoshye. Ariko tugiye mu kwizera, kwizera ijambo ry'Imana ritubwira ngo iby'umubiri ukunda birwanya iby'umwuka ukunda. Kandi kwizera kuba umukristo si cyane ku mubiri kurusha ku mutima, kuko umutima niwo uwe influencer cyangwa se niwe utegeka umubiri ku mukristo. Ku mukristo umutima cyangwa se kwizera faith ubuzima bwa gikristo nibwo butegeka umubiri. Ariko kubatizera ubuzima bw'umubiri nibwo butegeka umuntu w'imbere. Kandi kubera ko ubuzima bw'umubiri ari bwo bworoha ari bwo buryoha, abenshi kenshi bibagora kugira ngo bakurikize ubuzima bwo kugendera mu mwuka cyangwa se kwizera Imana. Kuko niyo mpamvu usanga abantu benshi ni urugero, umuntu bimworohera kuba yatekereza kuba kuki nakwiyiriza kandi ibiryo bihari. Umubiri ukagutegeka kurya kubera ko wumva ushonje, ariko numve ko harimo inyungu nyinshi mu kwiyiriza kubera ko uba urimo kubaka umuntu w'imbere ari ubwo ubukristo. Tugende no kubindi rero ibyo bavuga ati kubera icyo ari bo bagaragara nk'aho ari bo bakeneye, ariho ari bo baciye bugufi cyane. Nuko n'ijambo ry'Imana ribivuga neza ngo inzira igana mu kurimbuka ni ngari, kubera ko ibibamo ni ibinezeza umubiri kandi abantu benshi barabyifuza. Inzira igana mu bugingo yo irafunganye, kubera iki? Inzira iyo nzira bigaragara nk'aho ibyayo biruhije bigoranye. Niyo mpamvu usanga abantu benshi bajya kujya kuri Kristo, abenshi bajyayo hari bafite ibyifuzo bishaka kunezeza umubiri. Ugasanga umuntu ararwaye ashaka gukira indwara akabona kugera gute gukizwa, arakene arashaka gukira ubukene akabona kujya gukizwa. Ariko basically nkuko Cecile yari yabivuze, nta kintu cyo kwizera kiri muri we ngo avuga ati reka nizere Imana kubera ko ari Imana niyo yandemye. Icyo inyifuzaho Rick Warren wasohoye igitabo cyitwa Ubuzima bufite intego. Ubuzima bwacu hano ku isi ntabwo ari ubwo gutunganirwa no kubaka amazu, nubwo nabwo ibyo byiza, ariko ubuzima bwacu hano ku isi Imana impamvu Imana yaturemye ngo tube hano ku isi ni ukugira ngo tuyiramye, kuko ntabwo yabasha kwiramya, ntabwo yabasha kwihimbaza. Rero ibyo bindi byose twagombye kubikora turi abakirisi twizeye, hama ibindi byose kabona kubitwongeraho. Rero imbogamizi abantu benshi bagira nuko kenshi bananirwa urwo rugendo rwo kugendera mu mwuka bwo gukizwa kubera imbogamizi z'uyu mubiri. Tugendeye nko ku rubyiruko nk'uwo wari watubajije mbere, urubyiruko rugira guhitamo kugira ngo azahitemo gukizwa ni ibintu bigoranye cyane, kuko ibyinshi abya yifuza ni ibinezeza umubiri bikamukurura. Rero imbaraga nyinshi zigakururwa n'umubiri kurusha uko yakururwa n'iby'umwuka. Nicyo nabasha kubivugaho, niyo mpamvu abantu benshi usanga bishimira kugendera mu byo, kuko nta n'umwe wanga kuri abantu benshi niba riganyije akunguka amafaranga menshi. N'urugero araryoha mu buzima busanzwe, akagura iyo modoka nziza, kubaka iyo nzu nziza akaryoha. Abantu benshi rero ubwo buzima burabaryohera kurusha uko yagendera mu kuri. Nk'uko Cecile yaratubwiye, niba Imana igusezeranye ko uzabyara nyuma y'imyaka 50 kandi uzi ko ushobora kunyura ku ruhande ugahita ubyara mu mwaka umwe, abenshi yahita yumva yakora ibyo byihuse. So numva ariyo mpamvu abantu benshi usanga abantu benshi ntibabifata nk'ibintu bishobora kugeza kure, kwizera ntibabifata nk'ibintu bishobora kugeza kure. Niyo mpamvu Esawu nawe yaravuze ati se uwo murage harya uwo mugisha urimo kumbwira ngo Imana yampaye nkaba meze gutya nkaba nshonje umariye iki, nshobora no gupfa ntabonye uwo mugisha. Agurisha umurage we kubera ko ntiyawubonagamo agaciro ako kanya. Se ibyo tutabonamo agaciro aka kanya nibyo bituma abantu benshi bananirwa urugendo rwa gikristu, bigatuma bagumana n'umuri bwa buzima buciriritse. Naho ubundi abantu bize tufite ingero z'abantu benshi bizeye Imana kandi bakagubwa neza, bagakira, bagatunga, bagatunganirwa. Nk'urubyiruko rero muri iki gihe bakore cyane. Ikindi kintu urubyiruko rw'iki gihe hari ibintu, hari inyigisho muri iki gihe zo kuvuga ngo uhawe imodoka uhawe visa. Hari inyigisho zateye muri iki gihe. Rero iyo bagiye gusenga kuvuga ngo mwakire visa, mwakire amafaranga, mwakire ibiki, iyo ageze hanze akamara umwaka nta visa arabona, akamara umwaka n'amafaranga arabona, ahita avuga ati baba barakore barabeshya. So nk'uko Tony yavuze, brother yaravuze, dushaka nyine nimba Imana yavuze ngo uzabona ikintu runaka, ariko tunakore. Kora muri kwa gukora kwawe, Imana izaguheramo umugisha, Imana izagushigikira. Tera intambwe imwe nanjye nzatera izindi,
imana nukwivuga ntago uzahagara ahantu hamwe imana imanuke iguha akazi keza iguha amafaranga iguha imodoka no ntago bishoboka ahubwo nk'urubyiruko dukizwe by'ukuri dutinye imana dukunde tuyitinye dushake maso h'Imana gushaka maso h'Imana aba ari cyo kintu dushira imbere ikindi kintu abashishikariza dukunde gusoma ijambo ry'Imana dusome Bible ingero nyinshi kwihangana kunesha ubutsinzi byose tubisanga mu ijambo ry'Imana urubyiruko rero ikintu abashishikariza dusome ijambo ry'Imana dukunde Imana kandi tunayitinye kandi dukomeze gushaka maso h'Imana ibindi byose tuzabigeraho Cécile ngo ni ugukora kandi tugashaka mu maso h'Imana. Reka tugaruke ku ruhande rwa Toni. Gukora ku rubyiruko cyangwa se gukora kwa abantu baba baramenye Imana. Nibyo bibageza kuri ya migisha nkuko twatangiye tubivuga. Kuri wowe icyo kintu cyumva gute? Birasaba iki noneho kugira ngo icyo kintu urubyiruko rucyumve ko kwa gukora ariko kuzabateza imbere cyangwa kuzabageza kuri ya migisha. Ese tujya dukunda kubona nk'urubyiruko rugera mu migisha runaka ugasanga nibwo rwibagiwe yuko aho ngaho ariho ho gukorera Imana. Niki watubwira kuri icyo kintu? Ubwo sibyo wenda bituma n'abantu batagezwa kuri ya migisha. Ari ikintu ntekereza. Ijuru ni ry'Uwiteka isi yayihaye abantu Imana yaduhaye isi kugira ngo tuyimenyereze ndagira no mu gitabo cy'itangiriro ngo mbahaye iyi si mugende muyimenyereze abakristo benshi cyangwa se urubyiruko rwinshi rwa gikristo ntago rurimo rwimenyereza isi sibyo kwimenyereza isi ubutaka amazi amashyamba ikirere buri kintu cyose ugende wimenyereze wimenyereza ishyamba bimenye muri make ni mu buzima bwacu bwa buri munsi creativity gushaka udushya guhanga udushya kugira ngo bigende gute kugira ngo ube Imana ibwira Adamu ngo genda none uhingire buno butaka Adamu ntago yarabize ariko aratangira aragenda arahinga abona Imana yari yaramubwiye ngo bizakumereza ibitovu ariko yarahinze bicamo rero reka tugende twimenyereze isi dukore tunasenga bimere nk'umurongo umeze gutya dushushanyije ero tumeze gutya usenge ukore ubuzima bwacu ariko bumera ya nicyo nabivugaho abakristo dukore dusenge tureke gusa gusenga gusa tugahora gutya tumeze gutya mana gusa kandi hariho nundi murongo utambitse tugomba gukora ukwimenyereza isi tukayimenyereza kuko tuyiriho ijuru ni ry'Uwiteka isi yarayiduhaye hariho icyo Imana yaduhaye ubutware dominio kugira gute uko nitwimenyereza isi niho tuyidomina ubwami bw'Imana bugende bucengera mu mitima y'abantu tugera aho tutakagombye kugera ari naho Bibiliya ivuga ndagera muri Zaburi ngo nsaba ngo nzaguha amahanga uyategeke Turine programs ngira ngo amatsika benshi bari bafite ibyo aribyo byose nta kintu Turine bitakoze icyo nanjye numva nahita nunganira muri ibi bintu bitatu aba bantu bamaze kutubwira harimo kwizera harimo gutinya Imana no kubaha Imana harimo nanone noneho ikingenzi kwimenyereza isi ni ukuvuga ngo nugukabakaba cyangwa se ugatacinga ku bintu byose bigize isi dusezera cyangwa se dusoza ikiganiro cyacu kuri True Line reka dusabe abaramyi bacu bongere batunyurizeho akantu kamwe hanyuma tugaruke ibindi ndabibabwira nyuma dusa nkaho twanzura mugerageze mwongere mukore gatoya mwongere mugira icyo mutugeneraho ngaho ishimye Icyubahiro no gukomera ni byawe Yesu wowe washoboye gucungura ubugingo bwanjye mba icyubahiro no gukomera ni byawe Yesu wowe washoboye gucungura
bwanje bamarayika bamarayika ningabo zo mwijuru nidufatanye kuimbaza Yesu abo abo yacunguje amaraso igiciro tumuhimbari zido yakoze ishinge nicubahiro no gukomera nibyawe Yesu wowe washoboye gucunguru bugingo bwanjye ishinge ishinge nicubahiro no gukomera nibyawe Yesu wowe washoboye gucunguru bugingo bwanjye. Abenshi ndabizi buzuye umwuka kandi uyu munsi murabyibuka munsi turi kuri Pentecote. Aha rero uwo mwuka numanuke n'abandi bawuzuye bose urumva birakwiriye. Hanyuma dusoza ikiganiro cyacu ndagira ngo twumvishe byinshi twumvishe inama zanyu ndetse hari ibyo abantu bazatubwira bazatwunganira bo badukurikiye kuri True Line, ariko ndagira ngo buri wese afate byibuze atanga nk'umwanzuro w'iki kiganiro nk'umuntu umwe agerageze agire icyo abwira abantu kuri icyo kintu cyo kwizera iyo migisha Imana ibaratubwiye. Murakoze. Muri rusange numva ku murongo wo kwizera Imana ikintu kimwe tugomba kuzirikana ni ukwizera. Faith, kwizera. Ijambo ry'Imana rivuga ngo n'ubusobanuro bwo kwizera busobanura ngo it's faith is a substance, ni ikintu gifatika. Niba ubona bimeze nk'aho bitagaragara ariko byizere ko bizaba. Hanyuma nyuma yo kwizera habeho kwihangana, kuko wizeye utabasha kwihangana ntago byakunda mu buzima. Yaba no mu buzima busanzwe wizeye ko giye gukora ikintu runaka ariko ntubashe kwihanganira ibikugerageza n'ibikugezeho ntago wabasha kukigeraho. So twizere Imana, twizere ijambo ryayo, twizere ko icyo yavuze cyose kizasohora umunsi umwe. Ntushireho limiti, ntubyumve nk'uko bitekereza, byumve nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Hamutegereje kandi wihangane, n'ukuri byose birashoboka. Si nawe ugerageza ugira icyo ubwira abantu mu mwanzuro w'ibyo twari tumaze. Okay, murakoze. Nange icyo nabwira urubyiruko muri aka kanya, dushake Imana, dushake maso h'Imana, dusome ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo abemeye Imana, abemeye ijambo ry'Imana bakaryizera, yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana. So dutumbire Imana, dushake maso h'Imana, cyane cyane twimenyereze gusoma ijambo ry'Imana, gusoma Bible izatuyobora muri byose. Reka tugire icyo dusaba Tony nawe atere conclusion kuri ibi bintu twahoze tuvuga. Wagira ngo Cecile yatekereje ibyo nanjye natekerezaga, ariko nanjye ndashimangira kuri icyo ngicyo yaravuze. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yesu wa reference, mu gitabo cya Yesu wa rimwe ku murongo wa munani, ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ngo ntukazabure kubihamisha akanwa kawe, ngo kandi ngo uhore ubitekereza ku manywa na nijoro. Na no muri mu byashuwe rimwe ndagera kuri gatatu nawe niho ko bavuga ngo hahirwa witondera ubuhanuzi buri muri iki gitabo, ngo kuko ngo igihe kiri bugufi. Mu by'ukuri hahirwa bimeze nka ya harya jambo kandi Yesu yavuze muri Matayo 5 ngo hahirwa bameze gutya, hahirwa bameze gutya, hahirwa. Rero hahirwa n'usoma ijambo ry'Imana. Rero ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana iyo turisoma riratwigisha. Nuko kwizera gushingira mu ijambo ry'Imana, gushingira ku itegeko nshinga ari ryo ijambo ry'Imana. Nasoza mbwira abantu gukunda ijambo ry'Imana, gusoma ijambo ry'Imana, kwizengurutsa ibyo bintu byose bituma ukiranukira Imana, urubyiruko kizengurutsa atmosferi yo kuramya, atmosferi y'ijambo ry'Imana, uga muri make ugahinduka, ugasiga ibikunezeza by'isi ugakurikira Kristo. Ko nasoza mvuga True Line Programs turashoje ikiganiro cyacu. Byari kuba ngombwa ko dukomeza cyangwa se tugaproronja bikageza nimugoroba cyangwa se kageza n'ejo, kubera
amagambo urubyiruko aba bakozi b'Imana abajene abajene rero bafite ijambo bafite icyo gukora bafite icyo kuvuga bafite icyo bahindura bashobora guhindura isi impamvu tuba twibanze ku bajene kuri True Line no kubera yuko nubundi abajene aribo bafata igice kinini cyane cyo kureka isi cyangwa se cyo kugira ngo bavuge ibidahesha Imana icyubahiro turangiza hari ikintu umuntu wari wese twatumiye kuri True Line akatwemerera ijambo rimwe ni nka terime imwe yaturira kuri iyi mikro ya True Line programs rimwe gusa ni nka terime abandi usanga baturira kuma ngo twatwitse ariko natwe kuri True Line programs ndagira ngo mutwatureho buri muntu ijambo rimwe ibe nka terime uwiteka abaho umugisha nkuko nari nabivuze nabaho umugisha amafaranga muzayabona n'ibindi byose muzabikira muzagubwa neza uwiteka abaha imbaraga zo gukunda Imana no kwishaka mwaguke True Line mugere kure Imana ibakorere ibirenze ibyo utekereza turakomeza rero kubashimira turagushimira wowe wadukurikiye turagushimira wowe wakoze subscribe turagushimira wowe watuwaye igitekerezo cyawe muri comment turagushimira kandi wowe ubasha ugusharinga ubutumwa bukagira ku bantu bose so dufatanye rero kugira ngo dukire kuri imisozi yacu ijambo ry'Imana iki Imana yavuze cyukuri aba ari cyo twimika kuri imisozi yayo turabashimira rero mwakoze kudukurikira Imana ibaho umugisha.